Nzanye ikiganiro rero, ikiganiro kirimo imbaraga, ikiganiro kirimo gusenga. Yego, turabakunda. Dukomeje kubaganiriza ku nkuru zijyanye no gusenga, ku nkuru zijyanye n'iminsi ya buri umwe wese. Haleluya, turabakunda. Bantu mujya mukurikirana urubuga Esaha Yesu, murabona ko nje nzanye ikiganiro kibaza giti: "Ese ubuzima bwawe bwa buri munsi ni iki Imana izakwibukiraho imirimo uzaba warakoze uko bukeye, uko bwije?" Yego, umugaragu araje, azanye inkuru zivuga ziti: "Iyo wizeye Yesu Kirisito ntacyo wamuburana." Ukibaza uti: "Se abantu benshi bajya bibaza impamvu twatangije urubuga Esaha Yesu, bakibaza ukuntu twagiye dutangira iri vugabutumwa, bakibaza ukuntu dusenga." Buriya gusenga rero, icya mbere ni mu mutima w'umuntu, cyane ko njya mbwira abantu ngo iyo wizeye Yesu Kirisito, ukamuha umutima wawe, akamanuka mu mutima akicaramo, hari ikintu akuremera. Yego, abantu benshi bajya bagaragaza gusenga. Buriya gusenga ni intwaro y'umukristo. Gusenga bituma umuntu abaho neza, akagira ubuzima bwiza. Gusenga, iyo usenga ntiwahura n'ibibazo bigiye bitandukanye, kuko haba hari marayika ukuzengurutse, haba hari marayika ukurinda uko bukeye, uko bwije. Yego, ndafashijwe. Bantu mukurikirana urubuga za Yesu, murabona ko nje gukora ikiganiro, ndavuga ibiganiro ya turabakunda. Mujye mudushyigikira, mudukandire subscribe. Mumaze iminsi mubona ko twagiye dushyiraho ibiganiro bigiye bitandukanye, ibiganiro birimo gusenga, ibiganiro birimo kuvuga ubuzima bwa none, nako ubuzima tugenda tubamo. Yego, turabakunda. Ubu rero twari tuzanye ikiganiro kivuga giti: "Ese uko bukeye, uko bwije, ushimira Imana iba yakurinze?" Abantu benshi, ndongeye nsubiyemo, bagiye bibaza ukuntu twatangiye uru rubuga Isaka Yesu. Uru rubuga ruvuga ibintu bijyanye no gusenga, uru rubuga ruvuga ku nkuru za Yesu, uru rubuga ruvuga ibintu bigiye bitandukanye. Mwagiye mubona ko twagiye dutangirana n'imbaraga nkeya, dukorana n'abana bakiri bato. Ubu barakuze n'abagabo, nzababereka. Hajya hazaho n'abasore, hakazaho n'abasaza. Abantu benshi muri rusange bibona kuri uru rubuga Isaka Yesu, kuko muri Izere Yesu habamo byinshi. Muri Izere Yesu habamo gusenga, muri Izere Yesu habamo gutsinda intambara zigiye zitandukanye z'ubuzima bwa none. Yego, turabakunda. Bantu mukurikirana uru rubuga, njye mbabwira, nari nzanye ikiganiro kivuga ngo urabyuka ukabona biremeye, ukagenda ukabona biremeye. Hari benshi baba batakaje ubuzima bukagenda, ariko weho ukaba uriho, wakagombye gushimira Imana iba yakurinze. Bavandimwe, abantu mukurikirana uru rubuga, njya mbabwira, twagiye tuzana ibiganiro bigiye bitandukanye birimo gusenga, birimo amagambo menshi agiye atandukanye. Ese weho waba warabibonye uti? Ubwo rero dutegereje muri comment yawe ko hari icyo wadusangiza. Dutegereje kugenda tuzana ibiganiro bigiye bitandukanye, cyane ibijyanye no gusenga, cyane ibijyanye n'ukuntu umuntu abaho. Nta kindi tuzajya tubazanira, ariko mushonje muhishiwe, tuzabazanira ibiganiro byiza cyane. Ariko bavandimwe, nshuti mudukunda, nimutegereze ibiganiro byinshi biri imbere. Hari umusaza tugiye kuzabazanira, uhugutse mu bintu byo gusenga, uhugutse mu bintu bijyanye n'ivugabutumwa, wari hafi kuza. Rero uriya musaza azazana ijambo rivuga ngo: "Ese uko umuntu abaho ari mutoya, agakura, ndetse akaba umusaza?" Kuko nawe ni umusaza, yanyuze muri byinshi. Muzatege amatwi icyo kiganiro azakora, muzumva ukuntu Imana yamurindiye mu bintu byinshi. Ndavuga ni ubuhamya mugiye kujya mwiyumvira kuri Zahayaso n'indirimbo. Turabakunda, nimugire amahoro. Nari nzanye ikiganiro kivuga ngo: "Izere Yesu Kirisito, byose birashoboka." Nimugire urukundo nk'urwo Yesu yabakunze akitanga ku musaraba i Gorigota. Ndashoje, mushonje muhishiwe. Hari umuntu uzabazanira ubuhamya, hari abantu bazabazanira ibiganiro, hari abantu bazababwira ukuntu Yesu agira neza, ukuntu Yesu atabara, ukuntu Yesu atuma ubona umugisha. Turabakunda, nimugire amahoro. Yari ukorera ku rubuga Isayesu, waruje kukubwira ngo tegereza ubuhamya bw'iby'Imana yagiye ikorera abantu biri imbere. Yego, nimugire amahoro. Mudukandire subscribe, like, comment, mudusangize abandi, mubishayaringa kugira ngo uru rubuga Isayesu ruzenguruke isi yose. Nimugire amahoro, nimugire urukundo nk'urwo Yesu yabakunze. Haleluya, turabasezeye, ibyiza biri imbere. Ciao ciao. Ni sawa. Urakoze, kano kantu ukoze niko. Uzakumenyeshe isezerano ko zarangiye.